Turabasuhuje rero nshuti zacu, mwebwe bakunzi ba B&B TV, hahandi twongera tugahura, twongera tukaganira, tukabereka ibikorwa ndetse n'urwego noneho ibintu byacu tumaze kubigezaho. Ngira ngo urareba izi mashini uri kureba inyuma, nizo tubasha gukora tugatura inkoko nk'izi ngizi. Ikiruta byose, iyi mashini ni manuel, igakora neza kandi ku rwego rushimishije, igatanga umusaruro ku rwego buri wese yishimira. Izo nizo twagiye dukorera abakiriya bacu bazitwaye, bari kuzibyaza umusaruro. Izi ni inkoko twaturagishije. Nagira ngo wowe ushaka imashini cyangwa se ushaka kuba watangira umushinga muto ushoboka ko wabyara umusaruro ku rwego rwiza kandi bikaguha umusaruro mu gihe gitoya, duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, tugukorere, tugufashe kuzamura ibyahoze ari inzozi cyangwa se ibyahoze ari ibyifuzo byawe. Uturaga amagi, uraririze inkoko zawe, utere imbere nk'uko abandi bose batera imbere. Ni iki cyatuma wowe udatera imbere nk'uko abandi bari kubikora? Gerageza gutangira ni none, kandi uzatsindwe wagerageje bikunanire. Izi nizo nakwerekaga zitandukanye z'ubwoko butandukanye. Aha ngaha ni izari zimaze gukura turimo turera muri ino minsi. Wahamagara rero kuri iyo nimero 0782 299 351, cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp, nimero yacu iba iriho amasaha 24/24, ukiga ndetse ugahugurwa, ukamenya korora neza ndetse no gutunganya imashini, kuba wayikoresha ukabona umusaruro kandi mwiza. Ni byiza cyane. Aha ngaha tuba turimo tuzikoresha siporo kugira ngo zirukanke, zimenyere, zibashe kunywa amazi, mbese zigire ubuzima bwiza. Urabona ko ziba ziri ahantu hashyushye, twazitekeyemo imbabura zimeze neza. Nawe rero nimba ushaka kugira icyo ugeraho cyangwa se ushaka gutangira umushinga w'ubworozi bw'inkoko, duhamagare cyangwa twandikire kuri iriya nimero 0782 299 351, maze tugufashe nawe ufatanye n'abandi kudevelopa impano yawe cyangwa se guteza imbere ibyifuzo ufite. Dukora imashini kuva ku magi 100,000, kuva ku magi 100 kugera ku magi 2000, kandi tukabikora mu gihe gito cyane, imashini ikakugeraho, wowe uraduhamagara tukavugana ibindi. Inshuti yanjye rero, muvandimwe, wowe ufite inyota cyangwa se ufite ubushake bwo korora inkoko cyangwa kuzikora, nawe gerageza, nta cyakunanira. Ubundi se kuki abandi babikora bakorora bikabakundira, wowe byakunanije iki? Cyangwa se ni iki cyatuma wowe utabyikorera? Duhamagare cyangwa twandikire. Murakoze cyane.